Hello once again, it's Dante Vibes. Dante wanyu, Dante bagezeho utuntu twiza kandi dusobanutse twerekeranye n'ikoranabuhanga. Uyu munsi rero mbazaniye iki? Mbere yuko nkomeza, wowe utarakora subscribe, banza ukanda subscribe, like, share ndetse na comment, ubundi tujyane. Dufata umunota umwe wo gukanda subscribe, like, share ndetse na comment. Wow, uyu munsi rero ushobora kwibaza ngo nazanye iki noneho. Dante gasanzwe tugezaho utuntu tw'ubwenge kandi twinshi, noneho uyu munsi yatuzaniye iki? Uyu munsi rero nta kindi kintu mbazaniye usibye nk'uko mubibona aha ngaha, cyangwa se nk'uko mubibona ku iyi foto, nta kindi mbazaniye. Ni uburyo ki dushobora kureba zino message. Nk'uko uzireba haranditse ngo this message was deleted. Abenshi muhise mumenya ibyo ari byo, cyangwa abenshi mukibona iyi foto muhise mumenya icyo ngiye kubabwiraho, ariko nutakimenya nawe ntitwabura kumubwira mu magambo makeya icyo tugiye kwigaho uyu munsi. Uyu munsi rero tugiye kureba uburyo ki ushobora kubona izi message zasibwe, cyangwa se message zimeze gutya. Umuntu yakohereje message SMS, amaze kuyikohereza arayisiba. Hama noneho ukibaza ni gute nakongera kubona ubu butumwa umuntu yari yanyoherereje yarangije akabusiba. Nta kindi rero biri bugusabe usibye kunkurikirana, ugakurikira aka kavideo kuva gatangiye kurinda karangiye, nugakurikirana neza karaza kurangira wamaze kumenya uburyo ki ushobora kubona izi message, cyangwa uburyo ushobora kuzigaruramo. Igihe umuntu akohereza message akakwiriyeho ngo buriya ntiyayibonye, ngo byarangiye, ngo ubwo nayisibye ntiyayibonye. Uburyo burahari ushobora kongera kubonamo message umuntu yasibye kandi yari yayikoherereje. Twagiye sasa. Nta kindi uri bukore rero, uza muri setting za telefone zawe. Numara kuza muri setting, uraza muri application za telefone zawe, uza muri settings. Numara kuza muri settings, umaze kuza muri settings, urahita uza mu gice cya notification. Twese nta muntu udafite notification, cyangwa se yaba telefone yose ukoresha, notification cyangwa se notification nkeka ko iba yoroshye kuyibona. Uyikandeho. Numara kuyikandaho urahita uza igice cyitwa notification history. Notification history ugikandeho. Numara gukandaho, ngiye nk'uko urabona ngiye hameze gutya. Numara gukandaho uzasanga hameze gutya, uzasanga gafunguye muri ubu buryo. Nusanga gafunguye, urabona aha ngaha gendeye nko kuri iki gice, urabona ko aha ngaha nta kintu gihari. Iki gice kiri aha nta kintu gihari, bari kutubwira ati notification history turn off. Twebwe rero nta kindi duhita tuza, uraza ugafungure. Urabona ko nagafunguye. Ngafungura ubikore kuriya. Numara kugafungura rero, message zose cyangwa se ubutumwa, yewe yaba ubwa SMS isanzwe, yaba iyo kuri WhatsApp, yaba ibintu byose byakorewe kuri telefone, uzajya ubisanga bizajya biza muri iki gice. Ubisanga byose ariho biri umanuke, na bwa butumwa rero umuntu yasibye uzajya ubusanga. Niba kagufashije, ntiwibagirwe kugenda udakanze subscribe, like, unasharinga abandi kugira ngo babimenye. Tuno bari utuntu tw'ubwenge uba udakwiye gucikwa. It's Dante Vibes rero, hasta la vista.